reka ngushimire kandi nguhe ikaze ufunga umurongo wacu wa YouTube channel. Aka kanya rero tukurarikiye kubana natwe mu kiganiro twaguteguriye ngendisha by'inshuti uruni urubibi TV. Tugiye kugendana tuganira ku kiganiro cyiza twabateguriye. Uyu munsi ni ikiganiro kireba cyane ku rubyiruko, abasore n'inkumi, ari nayo mpamvu tubararikira kwigira hino kugira ngo tuganire, duhane ibitekerezo n'ubumenyi mu buzima budufasha kubaho iteka mu rukundo rwacu rwa buri munsi. Twaguteguriye ikirero uyu munsi ngiye kukugezaho ibintu 5 bikuzamurira amanota imbere y'umuhungu mukundana. Ubwo birumvikana ko iki kiganiro ahanini kirareba abana b'abakobwa cyangwa inkumi, kuko tugiye kurebera hamwe ibintu 5 bikuzamurira amanota imbere y'umuhungu mukundana. Bishatse kuvuga iki? Ni ibintu ukora umuhungu agarushaho kuvuga ati wow, uyu mukobwa arasobanutse, uyu mukobwa ni wo wanje, ndetse akakugiraho gahunda ndende. Iyo tuvuze gahunda ndende ubwo no kugushyira mu mago, bimwe twita ngo kugushyira mu mago. 5 bikuzamurira amanota, bizamura ikibatsi cy'urukundo, umuhungu akumva arimo arakwinga mu kwezi urimo ubyitwara. Ntabwo dutinda rero, reka dutangire tuyibabwira. Dutangire iyi video uyisoze, biraza kurangira ubaye ukuye hano kuri YouTube, bizagufasha mu rukundo kandi ukabishyira n'abandi. Reka rero tugusabe ubanze ukande subscribe, like, share, ndetse hasi uze no kuduha comment. Ziradufasha gutwereka urwego rwa serivisi duha abantu uko muzishimiye n'uko. Ntabwo dutinda rero, reka turebe za nkingi 5 zizagufasha kuzamura ikibatsi cy'urukundo umuhungu wawe cyangwa inshuti yawe cyangwa boyfriend wawe. Rwa rukundo azakugiraho ikibatsi kikazamuka, akarushaho kukugiraho gahunda ihari. Ikintu cya mbere uzakora, ikintu cya mbere, abahungu bakunda umukobwa utari nyirangiyo bijya. Umukobwa utekereza kenshi, hanyuma utanga igitekerezo. Niba ari n'igitekerezo yaguhaye, nawe umucarenje, ubwire uko ubibona n'uko ubyumva, ubyubake, ubizamure, ubisobanure, ubidefande. Avuga ati wow, uyu mukobwa arasobanutse. Ntukabe nyirangiyo bijya. Umuhungu akunda cyangwa abahungu bakunda umukobwa utari nyirangiyo. Nyirangiyo bijya ni muntu ki? Wa mukobwa ubwira ndi mu rugo ngo unyisure, ejo tuzajye Kigali, yego, akaba byose ni yego yego yego, ntajya acarenjinga inshuti ngo atange igitekerezo. Kitaba nyirangiyo bijya. Utanga igitekerezo, utanga imirongo nawe, hanyuma unanayidefande. Icyo twita kitaba nyirangiyo bijya. Aho bakuboneye, aho bashakiye, uwo ni nyirangiyo bijya. Uwo nta kigenda. Nta muhungu ukunda umukobwa wa nyirangiyo bijya. Burya nibwo yakubwira ngo ngwino ukaza, tugenda ukagenda, sohoka ugasohoka, tujya ukagenda. Burya asigara akunyuzamo ijisho. Uri nyirangiyo bijya. Nta muhungu ukunda umukobwa wa nyirangiyo bijya. Icyo ni ikintu cya mbere kizagufasha n'ugihagaraho n'uwe nyirangiyo bijya, amanota yawe atangiye kujyaho akantu. Ikintu cya kabiri rero abahungu bakunda umukobwa uri independent. Yavuze umukobwa uri independent, umuntu uri independent ni umuntu udashaka kubaho ku bw'abandi, kwegamira abandi, imibereho yakayikesha abandi, agashaka ubuzima bwe bwose kugira ngo bubeho abikesha umuntu we utishakamo igisubizo, udakoresha amaboko ye n'umutwe we n'ubwenge bwe kugira ngo nawe yidebrouille abashe kubaho. Imibereho ye yose akayikesha abandi. Oya, abahungu ntabwo bakunda umukobwa uteye atyo. Jya ugerageza ubeho imibereho nawe wishakamo ibisubizo. Niba ari imyenda ushaka uko wayibona kandi mu nzira nziza, wishakamo ibisubizo. Ntuvuge ngo iwacu batangura imyenda sinayibona, boyfriend wanjye natama amafaranga sinabona uko mbigenza. Abahungu ibyo bintu ntabwo babikunda. Jya ugerageza kubaho imibereho, ube independent, nawe ugire ubwisanzure n'ubwigenge bwo kubaho utegamiye ku bandi. Ntukabe nk'ikirondwa. Ube umuntu wigira. Abahungu bakunda umukobwa wigira, wishakamo ibisubizo kandi bikagenda neza. Uwo muntu se we wamunganye cy'umuntu uri independent. Hanyuma ikintu cya gatatu abahungu bakunda umukobwa udakunda gaspillage. Umukobwa udakunda gaspillage ni ikintu ukwaya. Umuhungu boyfriend wawe nimujyana ahantu akabona nta nubwo babaje n'urufagitire runini rugiye. Iyo ugira impungenge za gaspillage, utakunda kwayo, ukunda economy yawe ubona ifite imbaraga, umuhungu akunda umukobwa uteye atyo. Niba yishyuye 50,000 ahantu akabona
urimo uramugira inama tubutaha byaba byiza gutya nyine ukaba umujyanama we, ntube wa muntu uvuga ngo zana iki, zana turye, zana tunywe, zana twambare. Ibyo bintu nta muntu ubikunda. Rero kudakunda gaspillage no gutanga ubujyanama bwo kutaya bituma umuhungu yumva agukunze. Ubwo si icya gatatu tuvuze. Icya kane, abahungu bakunda umukobwa w'ingeso nziza, w'imico myiza, witwara neza mu mivugire, mu myambarire, mu myitwarire, mu migendere. Umukobwa mwiza ufite disipurine, wiyubaha, uniyubahisha. Abahungu icyo kintu nugikora bizakuza